Ndava hano nyibonye. Reka nkubwire rero, nanjye nakubwiye ngo niba tudasubirayo ngo unyongere, ntayo ubona. Ndagacika gakanudigidi, ntabwo nsubira mu nzu. Ni udasubirayo ubyihorere, uricara ahangaha, nanjye ntabwo mfite. Reka imibu yinjire mu nzu, turasubira mu nzu ikurye igucuranwe, nushaka ikwice, nitana kurya ikureke. Uricara ahangaha, ntabwo niba ibyo twavuganye utabikoze ntabwo bikunda. Njye nirye nimare, nurangiza ushake kumfata nk'akana, akantu k'akanuza gutya gusa ngo pyu, ugahita ubwira ngo ashizemo ati. Ariko digidi, nkamubaze, naje ryari? Waje ejo. None umunsi ntabwo washize, niba n'undi ugiye gushira ndahangaha. Wazanywe n'iki? Kuki wabinsezeranyije? None icyakuzanye wagikoze, nanjye nkumva nshize inyota. Ntabwo nagikoze. Wakoze iki se? Kukunyongera ariko bigutwaye iki? Tujye mu nyongera. Ariko uzi ko utanyurwa? Nanjye ntabwo mva hano digidi, turareba. Uraho urongera kubona imeza ndagira nayo. Turareba, ntabwo mva hano. Uricara none uzi n'ikigiye kukurikiraho niba ari nicyo. Sinayikoze komande. Sinakubwiye ngo dusubireyo kanga. Iraza. Komande ndayirya ureba, nta nubwo usunutse n'amazu. Nuyirya mpinduka imbwakazi. Ayi wawe, nanjye nuyirya nanjye mpinduka akabenzi. Turareba. Tutareba tutareba. Turareba kangahe. Nta nubwo uzi si wowe wabinyeme, iyo utanabinyemerera. Nta nubwo nari kuguma. Wewe warambwiye uti digidi tuza. Naricaye ngutereta hafi ibyumweru 3 umbwira ngo ejo umunsi ugeze uraza, ugeze ahangaha utangira kuzanira ibyo kumbongesha. Iyo umbwira yuko ari ukumu mubonjo nabimenya. Niba wari waje kugira ngo nyine nyine urumva, niba ari umubonjo wari kumbwira ngo ni umubonjo, waranomfesha nk'iki? Urashaka kuntera impyiko ngiye kugira ngo icyo washakaga kubona ntago wakibonye. Nabonye iki? Akantu k'akadonyo gusa. Ariko nako warakabonye, wajya unyurwa. Ese wanyongera bitwaye? Wanyongera. Ntabwo mva hano. Nkongera iki? Ndanze. Aha, sawa. Ahubwo yitumize nirire ntaye. Dore nicaye hano kubera ifi. None uzi n'ikindi, niba ari inzara ufite, hano harimo umushyushyu. Ejo ntiwanze kurya? Biriya biryo genda ubishyushye, ubirye, uhage, utahe. Ngewe hapi ndya umushyushyu. Ureke noneho urebe ko ngira nta mpuhwe na nkeya ushobora kuntera wowe. Ngewe ndya umushyushyu. Nta mpuhwe na nkeya wowe untera. Digidi. Iki se? Digidi. Ngewe umushyushyu. Ayiwa we, ureke noneho urebe ko nawe ntawe ukindura niyo fi nkayirya. Kandi ugasigara urimba urwo ubonye. Uraseka iki se? Sha, digidi, umunsi wawe dore n'uyu. Ahubwo umunsi wawe n'uyu. Wibeshye none usubire muri iyi nzu urebe. Ndakubagira ibisiga. Wavuga ngo ndagucota. Ndakumecagura. Kandi koko urabamfunze amaboko. Ntayo mfunga. None se kwinjira muri iyi nzu barakubaza icya mbere. Nagushyizemo umugozi, ntawe ndaba nagushyizemo. Icya kabiri, jewe hari ikintu nigeze uvugana nawe? Ntacyo. Waje tu. Waje rwose. Jyamo. Kandi umenye ko ndi no muri Piriave. Ejo nzimuka. Ubwo niba gukwamiramo hano landlord uzamwishyura. Nicaye hano kubera ifi, ntago mpava. Sawa. Ujye hasi ujye mu bicu wivuga ukora ndava hano ndi. Ese kwiribuza ukibonera ikikubaho nge ifi niza ntayo urya. Nicyo ngiye kumenyesha. Turareba mbwa n'umugabo uyu munsi. Wiki? Ariko reka tworoshye ibintu. Sibyo, reka tworoshye ibintu. Simva noneho ko uciye bugufi. Nturi umusheri wanjye. Ndabizi. Si unkunda urukundo ruzira uburyarya. Cyane pe, digidi ndabizi. Nanjye singukunda ruzira uburyarya. Cyane pe, ndanagukunda. Reka nkwereke. Reka ifi izi. Sawa? Tuyirye. Nitumara kuyirya. Si wumva noneho kuvuza ijambo ryiza. Aba wahaze. Umeze neza. Niye kize. Turahita dusubirayo noneho. Ibintu bibe demokarasi. Digidi kankubwire wenda undi munsi wenda nagwa kandi gaturu gakozaho, ariko kuri iyi ncuro sha wapi pe digidi ndumva oya. Ako wakoreye Imana. Aya sha digidi wapi pe. Ubuzi ko urabona igihe nahereye nk'ingingo, uzi ko ndi gupfa. Aya sha digidi mva nkubwire. Oya imite pfa nonanga ubona ukuntu ibintu byica nabi. Oya umva nkubwire. Imite pfa aka kanyure ukuntu upfa. Umva nkubwire sibyo? Cyokoze reka uyu munsi ndyifi sibyo? Nimara kuyirya ndagenda, ahubwo ejo noneho nzaza mara ibyumweru 2 hano. Ubwo namara amasaha 24. Namara amasaha 24 nibitse iyi electronique. Sha ihanganye. Amara ntabwo uri umwana mwiza. No kuri hanganye. Kandi ntabwo kandi ngo mukorera Imana ariko mubabaza abajene, mubabaza abantu. Oya umva noneho nzaguha wowe. Uzi ko ibintu aribyo bituma tutabyibuha. Uzi ko mura n'umuntu akambwira ngo digidi ngo haradaze, ngo wabaye ngo urutarati, ngo nibiki kubera ikintu mushengura cyo mutima mushaka kuntera agahinda. Mwirwo ubundi uvuga se kutabyibushye bitese. Ureba. Reka rankubwire Manoti. Karame boss. Ngiye nkunze ukuntu ugeze. Ni ama Thompson? Oya. Oya. Tilapia OG. Tilapia. Si ureba? Yanjye nicyo ngukundira kabisa. Noneho shashe ndagukunda. Hanyuma agafiriti. Umukunda se ko yara ko hari hariho n'ifiriti ebyiri. Hari ifiriti ebyiri. Hari hariho ifiriti ebyiri. Oya digidi, njye ntabwo wambwiye ifi igihe yonyine. Nakubwiye ifi. Nakubwiye ifi n'amafiriti abiri. Ako si kuki mwitiranya ifi n'ifiriti? Ifi n'ifiriti. Navuze ifi n'ifiriti ebyiri. Uretse twumvikane. Ubu ushaka kugira ngo bansuzugure ngo njye ngo nta mafaranga mfite. Oya ntagaragara. Aca wewe. Digidigi nazo naziza nta kibazo. Nubise ko nahita kuri ifiriti zindi. Ako nazo yaziza. Ariko nta kibazo, reka twirire aka gasoma. Njye cyo nashakaga ni ifi, nta kibazo. Ntari ibintu biriho. Ariko wa mugani ubwo turaza kugira agacumbarire ku ruhande. Gacumbarire gafatiyemo. Sawa, ariko se ni iki? Kaboro se gasubiza ngaka kafasha ku bintu na delivery kugira ngo urumva envelope iragenda ikabice. Nongere mu gukosora ibintu bya delivery kabisa. Sibyo? Tubikosore mu delivery ikintu kifite kabisa. Kajye kaza mu kadrone. Oya sukuza muri drone. Kaze mu kantu kaje nyine kwa Papa Digital ubone ko ari akantu kaje mu gisirimu. Sawa, sheri reba noneho intuza hari. Sawa, asante. Amazi twogena. Asante jyana kanuza. Ikibazo rwose. Sawa turigira. None amazi. None se nubyumva. Reba amazi. Turaza kuvugana ntari umusaza. Sawa. Iki cyana aka kamodoka se ntugatwara. Akamodoka ni indangare. Yego. Nikende abapiga zenze buriya. Ubwo kurikiye icyitwa ifaranga. Oya ni nawe uri kwishyura. Urabona? Sawa manu. Ubwo rero turi kumwe. Turi kumwe umusaza. Shyiramo amazi tugerageze turebe. Urihangana agasabune ejo nari gukaraba karancika kagwa mu ntuza. Warisubiza aha ngaha se? Digidi nayo nibagiwe. Ubwo ibigendanye n'iyo firiti. Oya iyi firiti twayiretse. Twayihoreye ifiriti nabirenze. Sawa. Karibu mabuja. Ubwo se kubakarabye byo muri murabyikora. Oya nta kibazo. Harya ntuza agahungu nafite ka sawa nta kibazo. Okay sawa. Urabona ka shirikaraba ngiye mu nzu maze kugira gukaraba. Kagatipe tubana. Kajya kujya mu cyaro kari kagize kubera ko twogera muri USA. Karimo ko gusabonera agacikigwamo. Kirakuzimukina hano hantu. Oya rega ahangaha mba kumarise kubera ibintu bya ntuza kubera ibintu bya gakondo. Baraze ko abantu bazagira. Turanakunda bya atari. Mwana afite. Shiri wakarabye vuba. Ariko se watuza. Nari mfite reka ari mfite umuvandimwe. Sashe ndagukunda umva. Ari inshuti yacu muri famille. Yes, mwana mama. Salama diba. Oya tuza ariko turetse ikiragi. Eh! Biteze. Ewana, menya ari ibiki se wa mubyeyi we. Kari induru gusa. Ariko ubwo mubonye ahubwo ndahita ngutuma ku muvandimwe bana. Ngaho rero amahoro ariko mu muvandimwe. Umeze ute? Abo nyangara papiga nzenze kuro. Ntabwo neza. Ega. Ariko shana. Ugeze ku kise ndimo? Nta muntu ujya ukugirayo. Babikaya. Se. Buriya gihe Imana ijya kundema. Yaransizirano gereza iravuga iti Papa Digital. Gutuza itorosha kiri igikundiro. Abana beza nk'aba ngaba bakajya abandi bakavuga bati niwe bavuze. Mubwira ukuntu nkunda. Sigara mu kibuga sha. Oya mubwira ukuntu. Sigara mu kibuga ngewe navanyemo akanje karenge. Umvukira ariko kukubwira. Digi. Papa ndamukunda ndimba ntago wabyumva. Umbuze byagenda gute? Ntago nabura ubuzima nanjye ubwanjye. Ubuse nukuri fe. Niko none ndimba nayo nanaguhamagaye ahubwo nashaka kugira ngo naguhamagaye mu kanya gashize. Ariko mwahumuje. Ya none se birahumura pe. Si umushyushyu umukobwa arateka. Yaje naye mfite agasombe n'kavange k'ibirayi hariya ntuzanira natetse. Birananga ncanguzi ko nge ntazi no guteka. Ariko agiza atya nkubitiramo agatunguru n'iki byose. Nimvange ejo bundi wamiraho. Ariko agomba kuba harimo ariko ni. Ibyerekeranye n'iby'amatungo. Oya, ibirayi n'inuza bisanzwe by'ejo bundi, gusa ashyizemo akantu k'akanuza. Ibintu by'amatungo ndimo ndabyumva. Amatungo ya Ah, nayo ibintu noneho urugo rutabamo n'imbeba rwabamo itungo. None se chéri? Niko. Nese ndimba wangereye hano haruguru kwa ntuza, urabona sike uyu musaza uri kubakisha konoshi ninde, uyu w'amadarubindi, uyu nguyu ntuza ugira agatoyota. Ruvebana. Wanyuriye kwa Ruvebana ukandebera ko wazanye isima, ko nagira ngo dukore. Oya, niba ari isima wigira ikibazo. Mbonye akamodoka kazamuka kayijyanyeyo. Ayo makuru rwose yo ndayaguhaye. Ubwo se sinirirwa njyayo. Kwa ntuza se hirya gatoya kwa ntuza ho ni ntiwandebera niba barangije gutema iriya miyenzi ko nayishakagaho. Imiyenzi? Hagera undebere. Sinahanyuze, imiyenzi siracyahari. Imiyenzi ahubwo ubanza baraye bayitemye. Reka. Reka. Hajya umenya ibintu. Umenya ibintu. Wa mukobwa umwe ucuruza ibintu bya mobile money aracyakorera ari. Uhe? Umwe hirya yo kwa Papa Sava gatoya. Yarimutse. Yarimutse. Ngo yagiye kuri kaburimbo. Yagiye kuri kaburimbo. None se mfite telefone ya Fantome nshyashya yancanze chargeur yananiye, siyo nabonye ujya ukoresha imwe y'igitwe kimeze ukuntu kinini, ya indi ifite hejuru hanini, siyo ukoresha. Narayihinduye. Wanyereye ya chargeur yawe se. Chargeur se Mama Sava ntiyayijyanye. Reka. Yarayijyanye ngo burya afite telefone yari imeze nk'iyanjye, kandi ngo iyanjye yinjizaga umuriro cyane. Yarayijyanye. Yarayijyanye. Noneho kugira ngo ariko reka nkubwire. Nuko hari ibintu bigira. Uratetse pe. Oya ntacyo, reka zumuke. Ese wakwaruye kuri ramvange wa mugani ukazana ndimba takajyaho. Ni ejo bundi ariko ndimba. Numva. Birahumura ariko. Birahumura mba nkoroga. Birahumura iki? Zana ariko uryeho yumve. Ni ibyejo bundi ndimba. Nge ndi kumva. Wakwarure ndimba takimirira kubona shonje. Harimo inoza ariko. Ziri kumuka warangiza ukambwa ngo ni inzoga. Waziretse zikumuka zigutwaye. Niko. Yego rata ndimba. Buriya rero. Sha. Nanjye narinyuze hano nyine nsa n'utambuka. Ariko ndavuga ni reka nyure ku muvande. Ugeze neza n'ubundi. None ngize amahirwe. Ndimba wari ukoze rero ubwo turi kumwe, reka nkomeze nganize undi mwana. Sawa Chance rero. Manundi nabi kigoye. Digiti bose arambwira ati rero sibyo ako gafi kazane none umuryi ngiyi ni. Nabi kigorye Manudi nabi kigorye. Ako gafi nyine ngo kazane nyine tugasubizayo hanyuma mwe mugiye kurya iyi fi nini. Erega burane nabyumvishe. Ko ndi ikigorye. Reka nkubwire Didi. Nje nari nabyumvishe numva umugezi usuma urumva ubwo ndayisubiza nari nibeshye ikomande ntabwo yari yo yanjye mushyiri. Ariko nyine ngo banzuza n'ibyo biceri ntabwo nari ndi kumwe nawe. Ubusambo ntabwo nari mukuziho kabisa. Ubusambo kandi fi ariko nyiyizana ntabwo nari nkuzi ubusambo. Ndimba do murambwira ngo imvange ngo ejo bundi ntacyo nakwima ariko ngifite ndimba. Ubizi neza ko nta kintu nigeze nkwima. Uyishyiremo uyishyiramo. Si ubwo iyikotse. Nese ndimba tayisanze kuyikubita mu nda koko. Umukobwa nawe rero arimo aravanga amadosi. Sori mu biki wagiye ibyo ugenda. Umukobwa ari kuvanga amadosi. Rata ndimba uri inshuti yanjye nta kintu nakwima ngifite. Hari ikintu namwima. Ese uri murambwira ngo imvange ngo isombe ejo bundi ngo ntibampembyeho, ariko uyu mukobwa yashaka kubivuga nkabona uramuzibiranya. Ariko Didi ubu buhundi ntiwabwigeze, ubu butinde ntiwabwigeze, ibintu urimo kugenda wiga ni imico mibi. Akantu kari kinobetsemo nta rwango rwari runini. Si iyo fi ko ntanatamiraho kabiri, kuko ubizi neza ko n'ibintu by'amafi buriya ntanabikunda ntanabyimenyereza. Kumva impumurira gusa. Kumva impumuro bibi mu bihe byiza. Ibiryo ufata ibiryo ubihishe. Ndimba tukuba hafi mu bihe byose. Amafaranga icyo ntabwo nakubwira amafaranga. Ntabwo nakubwira amafaranga ava. Jewe se? Wowe nyine. Ndimba yogere. None se boss ko ngiye ambwiye ngo nzane ifi inganyika rero ko ambwiye ko ari bugende. Sinakubwira hano amafaranga ari. Ugishyura ruko. Ngo kuki? Ntabwo ari ubwishyure se. Ni kangahe se ingegera ariye nkishyura? Rata ndimba ntari bijyanje nawe rata mwana wawe. Kwa mugabo gwese utereraho n'utwatsima no uretse ngo bambwiye akantu k'ingegera. Gusa ubwo nahavana ingegera zitama amafaranga. Oya ariko tuzi. Iyi fi ni ya nyoko. Ni iya so? None si ikibazo ufite ni iki? Ni iya boss. Ya boss ikize. None boss ambwiye ngo ngewe twivuganiye. Wanyeretse message sa wohereje yikize. Nitwivuganiye. Ibyo ntabwo twabyumvikanaho. Digidi reka nkubwize ukuri sibyo? Ntabwo twabyumvikanaho. Njye uretse kuba numva wenda ihumura njye Didi urabizi. Ifi nta nubwo njye buriya reka mfateho. Digidi wishyura. Digidi aracyarimo ariko akantu ka kereti. Nizere ko wikiniraga. Aracyarimo akantu ka kereti. Gakemure nyine. None se manu sinavuganye na Papa Sava. None se Papa Sava ngiye ko nanjye twivugana yambwira ngo uze agwaye amafaranga. Ambwiye ijambo ngo uze agwaye amafaranga cyese kweretse message ko yishyura ati Digi asanzwe. None se jewe nakoze komande nari tayari. Ariko usanzwe urimo n'andi madeni. Ariko kuki muba mushaka gufata amadeni ya kera mugashaka kuyongera kuyo. Tuzigera mu kandi kabari. Ata Ndimba. Kujya ushyiramo n'akantu kantuza nyine. Ase Ndimba tuye ko ari kwirya twe tutarayirya. Mwariye. Imbarata Ndimba. Kabayijyane mutanariye. Oya bayijyana gute? Uretse Ndimba ifi yari igifite ikibazo. None rero bucimbuye icya kabiri. Ndimba ifi iri muri litije. Gute? Itaba muri litije se urabona atari kunyishyuza. Reka mvaneho iyanjye abishyuza isigaye. Kahumva. Ndimba nawe umenya yuko niba uri inshuti ko nari nemeye gukaraba intoki ngo Ndimba ntagongera kuyirya. Ariko se wowe uyu mukobwa ubu ntimwari mwayihisha. Reka mvane igipande cyanjye mwishyure. Manu komereza aho mwana. Kivuye nyine yisubirize nyine se ntabwo nk'igegera imbere y'umuntu wimuza wakwitonze. Hasi ufite ikihe kibazo? Wakwishyuye nk'umugosi wewe. Ukuntu bimeze. Wegera ubwire Papa Savuti amafaranga ngiye bambwiye ko ngera ngaha ageze. Hari ikindi wowe urirukanga kurusha amafaranga. Amafaranga bicangurwa akagenda mu minota ibiri akabageza urirukanga kuyasoma. Message ngiye nkayitanga yo Digidi sibyo? Urayitanga yute? Ngiye nkayitanga ariko Digidi arakwishyura. Yego nihaye. Urumva nawe ceceka ry'ibyuryo reka kukusakuza. Ngera wagiye wari ibyuryo. Ukeneye n'amadeni atiramo icyanga hejuru y'abantu nawe ubazaniye komande. Mu bantu se mu bantu nawe uri kwibara mu bantu. Ari mukase. Urimo urarya nk'umuntu ubwo ngubwo. Ntabwo nayimira n'amagambo muri kwimura. Wa mugani wawe urashengera. Wayiretse dore amagaze hejuru genda ibone kumirika. Ubundi Ndimba. None rero akaferi ndi kuganira n'uyu musista wenda urumva ubwo ngubwo aferi ari iyo ngiyo. Sheri gahunda ubwo se kubona tukomeza. Se wamvuye hejuru. Nakubwiye ngo message iragusanga. Se wakwishyuye nkagenda. Ase ntabwo turakwishyura. Ndagaruka rero ibibazo. Wariko se urayitanga yute? Message yirukanga kurusha. Ndagaruka bira bibazo. Humura nta bibazo. Urabona narakaye. Nta bibazo. Bo. Cyo nikivuyemo. Wenda Ndimba. Wenda ntabwo twagushyira mu bibazo byacu umuntu w'umugabo. Ariko nibyanjye nawe. Gahunda ni tayari. None reka nkwereke. Se tubanze twaryo birazanye. Mureke tuyirangize. Nshobora no kubafasha muri ibyo bibazo. Ahubwo bashobora kukomaho tukayishyura. Turye. Oya. Yo kwishyura ntibirimo. Nabafasha muri ibyo bibazo uvuga bindi. Uziko naye ntangiye guseka nzi ngo. Urumva uravuga muri ibyo bibazo bindi mwaba mufitanye ibyo kwishyura sari komande nakoze. Turye cyangwa. Turye. Twirire turye. Ese ni muri imbati kibazo kiri seri ndani nini ari ikibazo kitajemo amafaranga. Oya ndakibafasha akandi kantu kakagobyorika he she niba nibyo nge man iki se ibintu byawe byose ni mu gitanda. Urajyayo ntabwo ujyayo. Ariko iraryoshye. Urajyayo ntabwo ujyayo. Tubanze twarye. Ese byari ibyo mu gitanda. Ambwiye ko hasi. Ubu rero umwanya ugezeho ni uwo kujya ahantu twabyumva tutabyumva kimwe ukaza ukatugira inama. Ariko inama itarimo amafaranga. Wanze kwishyura. Pereza? Ishyura ibyo wanze kwishyura. Okay. Aba bakora kwa Papa Sava n'aba boss. Reka muri bashya. Umva reka twe tuba DD. Aba ni bashyashya nawe. Reka noneho nabo kwa Papa Sava. Reka noneho reka ngembe nigende niba Papa Sava nawe yari mubaza hano. Na kariya kagabo ndakazi ntazi kataza katumuzanira. Azano kugira ate se kandi baramuterura bamugezeyo. Kada guterura njye sindi. Sheri wabuze amafaranga yo kwishyura. Umva mukobwa. Karame. Digidi amafaranga yaguhaye? Ntayo. Ntayo? Ntiwariye ntiwahaze? Nahaze rwose pe. Hanyuma ibindi byaje papura nta nabyo nta kibazo. Nese ubwo hagurutse tukigendera. Digidi ubwo ni haza ibindi bibazo bindeba. Ese ndimo. Ubwo ni haza ibindi bibazo bindeba. Haje ibindi bibazo bindeba uraza kugira. Ubitware. Mugire vuba bari kumugana. Yego umuhungu w'imbwa w'imbogo. Ifi. Ubwo ibindi hagize ibibazo bindi watubwira tukaza kugufasha. Yomba muco na mu mugeni. Sasa. Urishyura ni wishyura. Bo. Murakoze kuma ijambo. Murakoze kuma ijambo. Urishyura ni wishyura. Fata umwanya wo kuvuga ishyura. Reka nkarabe intoki.